murabona iki? Murimo murabona icupa ry'amazi. Nimwumve ubutumwa Uwiteka mbwiye ngo mbagezeho. Imana irambwiye ngo iki ni igihe inyota igiye kuba nyinshi mu bantu. Nagiye kubona mbona abantu bafite amajerekane bagiye kuvoma, yajya gutega kuri robine amazi agakama. Uri kumurwanya cyangwa uri kumwamamaza, urimo urarwanisha Satani kujya mu busambanyi, kubera yuko ugeze mu rugo ugasanga Matiyasi nta posho yasize, ntabwo mugikwiranye, uramureba ukabona urwego uriho ntabwo mugikwiranye, uri kurwanisha Satani kujya guca inyuma y'umugabo wawe usambana. Mwene data nshuti y'umusaraba, uri kurwana iyihe ntambara? Urenge mwene data nshuti y'umusaraba, Imana irambwiye ngo nimuvome, Imana irambwiye ngo nimushake ubwihisho, Imana irambwiye ngo nimwishakire amazi azabatunga mu minsi igiye kuza ikomeye. Iyi ni iminsi igoye kandi iruhisha abagenzi, ngo abazi Imana yabo bazakomera, ngo nibamara gukomera ngo bakore iby'ubutwari. Iki ni igihe mwene data wowe wamenye Imana yawe igomba kugukoresha iby'ubutwari, nukomerere mu mwami. Rata mwene data nshuti y'umusaraba, we wanze kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Reka tubasuze kandi tubifurize amahoro y'Imana, umugisha Imana itanga ubane namwe mwese abadukurikiye bari hano i Rwanda n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Mwese nimugubwe neza kandi mugubwe neza cyane. Twongeye kubana n'umuhanuzi w'Imana. Uraho neza? Muraho neza. Izina ryawe kurifata se ndarifata? Nitwa Ihogoza Marie Rose. Aha, yego. Ihogoza Marie Rose niwe twongeye kubana kuri uyu munsi kugira ngo twongere tuvugire Imana. Abantu baragukunda. Nanjye ndabakunda. Ejo bundi sinzaje mbona message zimbwira ko bagushaka ngo basengere bakakubura. Oya, nzabikora. Uzabasengera? Yego. Wiyemeje kwitangira abantu mpaka? Nzabikora. Uzajya ubasengera mpaka? Nzajya mbasengera. Niko kazi kawe. Akazi ke nako gusengera abantu ndetse no gukorera Imana. Nta kiguzi, ntago ari nk'ababandi uhamagara ngo banze unyishyure, ngo banze ugire gutya. Oya. Yego. Tambutsa nimero ya telefone. 0788388485. Hako yivuge bukeye. Uzikwaje iminota yagushiranye. 0788388485. Urakoze cyane. Reka ngusabe kugira ngo usenge Imana ubundi twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi. Mana data wa twese mwiza, uri umurengesi, uri umutabasi, uri Uwiteka niryo zina ryawe, uri Imana yo kubahwa. Urera kandi uzabana n'abera, urakiranuka, uri ibyiringiro byacu, uri umukozi w'umuhanga, uri Imana yacu bwite. Turagushimye, turaguhimbaje ko turi amahoro. Turagushimye ko waturinze, waratwimanye. Byaduhigaga byari bihari ariko waratwimanye, imbago zacu waraziburanye. Turacyariho, turacyahumeka. Habwe icyubahiro kubera ko umugambi wawe utajya uburizwamo. Mana data wa twese mwiza, nsengeye abantu bose bagiye gukurikira iki kiganiro. Data wa twese mwiza, abari babuze ibyiringiro bakimara kumva ijambo ryawe, reka bongere basubiremo ibyiringiro. Abari ku bisasiro bakimara kumva ijambo ryawe, maboko y'Uwiteka baramire kandi abakize mu izina rya Yesu. Abari baravuye mu murongo, abari baraguye, ndasenze kugira ngo wongere ubabyutse basubire mu murongo. Imbaraga z'Imana reka zigota ubwoko bwawe. Mwuka wera w'Imana naganza ategeke. Mpamagaye amaboko y'Uwiteka kugira ngo yururukire kutugota. Mwuka wera w'Imana tuganze, womeje ni Satani n'imigambi ye mibi mu izina rya Yesu Kristo. Fasha
ndashemira imigambi y'abazimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Mfunze amarembo y'ikuzimu katika jina la Yesu. Nirukanye dayimoni kirogoya, mpamagaye amaboko y'Uwiteka kugira ngo yururukire kutugota. Imbaraga z'Imana zituganze. Mana, ubu butumwa ngiye gutambutsa nunyemerere cyane, ntihabeho kwihimbaza. Mana, reka mvuge mbwirijwe nawe mu izina rya Yesu. Rurukira kubana nanjye, reka nkubere igikoresho, wirangururire, urangururire ubwoko bwawe, ubamenyesha iby'iminsi n'ibihe mu gihe gisa n'iki. Uhembure ubwoko bwawe, ugaruke ku bantu bawe wiremeye mu izina rya Yesu. Nguhaye karibu n'ikaze, ganza utegeke mu izina rya Yesu Kristo mbisabye mbyizeye, amen. Urakoze cyane. Imana amahoro niguhereze umugisha kandi iguhereze umugisha mwinshi. Reka rero ngusabe kugira ngo uhite ko ujya mbere utugezeho message Imana yaguhaye kutugezaho kuri uyu munsi. Yego, kandi remba karirimbo ubundi mbagezeho message. Ngo Yesu Kristo ageze mu rusengero i Yerusalemu, asanga inzu ya se barayigize urutundiro. Arabacyaha babaye ati mukureho bino, inzu ya data mwe kuyigira urutundiro. Umusambanyi asigaye yinjira ntacyo yikanga, urakiyinjirira nkujya mu kabari. Igisambo nacyo kikinjira na soni rwose, ingambanyi nazo zikinjira. Ishyaka we, ishyaka ry'inzu yawe rirandya. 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 Urukungu mu Masaka rumazemo imyaka myinshi, ariko siko bizahora, iherezo riri hafi. Yesu akazaguhana abari batinzu ya se, agakoza isoni abatukisha umurimo. Urukungu mu Masaka rumazemo imyaka myinshi, ariko siko bizahora, iherezo riri hafi. Yesu akazaguhana abari batinzu ya se, agakoza isoni abatukisha umurimo. Ishyaka ry'inzu yawe rirandya. Ishyaka we, ishyaka ry'inzu yawe rirandya. Imana ishimwe. Haleluya. Ibintu by'iyi Mana rero abantu dukabije kubimenyera, abantu dukomeje kubimenyera cyane, ariko Yesu naturengere kandi aduhagarareho. Ngo urukungu mu Masaka ngo rumazemo imyaka myinshi, ariko ngo ntabwo ariko bizahora, ngo kuko iherezo riri hafi. Yesu agiye guhana abari batinzu ya se batukisha umurimo. Hari abantu bari gutukisha umurimo, abo Yesu agiye kubahana. Hari abantu barimo barabivangavanga, ngo bareke bagende ikivunge, bareke bagende. Nibagera kuri Yorodani hazambuka intwari gusa. Bareke bagende ikivunge, bareke bagende. Nibagera kuri Yorodani hazambuka intwari gusa. Yesu naturengere, Yesu natugarukeho, Yesu naduhe guca bugufi. Imana iduhe imbaraga, Imana ishimwe. Bene data nshuti z'umusaraba, tugiye gusoma ijambo riboneka muri Luka ibice 4. Luka ibice 4 murongo waho wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Titire y'amagambo iravuga ngo Yesu ageragezwa na Satani. Haleluya. Dusome ku murongo wa mbere. Ngo Yesu yuzuzwa umwuka wera, ava kuri Yorodani, ajya kugeragezwa n'umwanzi. Muri iyo minsi ntiyagiraga icyo arya, nuko ishize arasonza. Amaze gusonza, umwanzi aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, bwirira ibuye rihinduke umutsima. Haleluya. Yesu arangije aramusubiza ati, handitswe ngo
Imana ishimwe. Umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, umwanzi aramuzamura amwereka ubwami bwose bwo mu isi. Mu kanya gato aramubwira ati ndaguha ubutware bwose n'ikuzo ryabwo, kuko ari njye wabugabanye kandi mbugabira uwo nshatse. Nuko numpfukamira ukandamya, buriya bwose buraba ubwawe. Yesu aramusubiza ati handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe, aba ariyo ukorera yonyine. Haleluya. Ene kutaya mwene data we uri kuramya iki? Amujyana i Yerusalemu, amuhagarika ku gasongero k'urusengero, aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakurinde, kandi ngo bazakuramira mu maboko yabo, ngo udakubita ibirenge ku ibuye. Yesu aramusubiza ati haravuzwe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose, aramureka. Haleluya. Imana nishimwe. Dusomye ijambo riboneka muri Luka ibice 4. Umwanzi aza kugerageza Yesu. Mwene data nshuti z'umusaraba, nawe hari ibintu biri kukugerageza, ariko nubwo uyu mwanzi yaje kugerageza Yesu, yari amaze iminsi hari mu butayu atarya atanywa, yari ari gusenga, yari ari kugwiza imbaraga z'umutima. Haleluya. Ngibihe nibiza ku maremo, imbaraga z'umutima komera. Mugenzi wange nibiza ku maremo, imbaraga z'umutima komera. Haleluya. Imana nishimwe. Yesu yari amaze iminsi ari mu butayu atarya atanywa, ari gusenga, ari kugwiza imbaraga. Mwanzi arangije amusanga muri ubu butayu, amufatirana n'iyo nzara, aza kumugerageresha umutsima. Rangije aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana, ngira ibuye ngo nurihindura umutsima. Haleluya, haleluya. Mwene data nshuti y'umusaraba, nawe hari ibiri kukugerageza. Warasenze murokore, maze gusenga umwana wawe abikirara, bayikirara, bagutera amabuye, barakubwira ngo ni gute umwana wawe abikirara kandi uri umukozi w'Imana usenga. Warasenze urugo rwawe rurasenyuka, baguteye amabuye, barakubaza ngo kubera iki urugo rwawe rusenyutse kandi uri umukozi w'Imana usenga. Mwene data nshuti y'umusaraba, abantu muri iyi minsi tubuze guhamya, tubuze ibyiringiro. Nta kindi kintu kijya kinesha Satani, munesheshe handitswe ngo. Mwene data nshuti y'umusaraba, ese uracyagendana handitswe ngo? Ese uracyagendana ijambo? Ese Satani uri kumusubiza ngo iki? Mu mabuye ari kugutera, mu bisuta ari kukujombesha, mu rugamba uhagararanyemo nawe, ese ufite irihe jambo uri kumubwira? Mwene data nshuti y'umusaraba, uri kumubwira ngo handitswe ngo? Cyangwa urugo rwawe rwarasenyutse, rumaze gusenyuka, baguteye amabuye ngo ni gute usenye uri umurokore, warasenze Imana, waravuganye n'Imana,
ubuze ibyiringiro urangije ushoka iy'abapfumu ujya kuzana inzaratsi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimurwanye Satani nawe azabahunga. Urimo urarwanisha Satani gukora ikibi, ubwo se uri kumurwanya cyangwa uri kumwamamaza? Urimo urarwanisha Satani kujya mu busambanyi kubera yuko ugeze mu rugo ugasanga Matiyasi nta posho yasize, ntabwo mugikwiranye, uramureba ukabona urwego uriho ntabwo mugikwiranye. Uri kurwanisha Satani kujya guca inyuma y'umugabo wawe usambana. Mwene data nshuti y'umusaraba, uri kurwana iyihe ntambara? Uri kurwanisha iki? Ese niba uri mu kibuga na Satani akaba ari kukurasa, uri kumusubiza iki? Uri kumutsindisha iki? Tumaze kubona ko uyu murengezi wacu twakurikiye, tumaze kubona ko Kristo yatsindishije ijambo rivuga ngo handitswe ngo. Wowe uri gutsindisha iki? Wowe uhagaze ku yihe ntwaro? Wowe uri kurwanisha iyihe ntwaro? Mwene data nshuti y'umusaraba, amagambo niyo uri kurwanisha? Ese inzaratsi nizo uri kurwanisha? Imana nikurengere, Imana nikugarukeho, Imana nigusubize ku rufatiro. Mwene data nshuti z'umusaraba, tumaze gusoma ijambo Yesu yatsindishije Satani. Ijambo rivuga ngo handitswe ngo umuntu ntabwo atungwa n'umutsima gusa. Haleluya, haleluya. Wowe mwene data nshuti y'umusaraba, wavuye mu byizerwa ukashayisha mu by'isi, ukayoborwa n'umubiri, ukayoborwa na kamere. Satani akakwongorera, Satani akakubwira ko upfuye, ukamwikiriza nawe ukamubwira ngo koko ndapfuye. Intsinzi ukajya kuyishakira mu bapfumu. Nugarukiraho mwene data, intsinzi wagiye kuyishakira mu gutwara abagabo b'abandi. Nugarukiraho mwene data, intsinzi wagiye kuyishakira mu magambo. Nugarukiraho mwene data, intsinzi wagiye kuyishakira mu kabari, mu businzi. Nugarukiraho mwene data nshuti y'umusaraba, Imana iravuze ngo nurwanya Satani nawe azaguhunga kandi umutsindisha. Ijambo rivuga ngo handitswe ngo. Abantu bo muri iyi minsi nimureke mbabwire bene data nshuti z'umusaraba, tubuze kwizera, tubuze ibyiringiro, tubuze guhamya. Nta handitswe ngo, ntitukigira handitswe ngo. Niba ari yego, Imana ishaka ngo uvuge yego. Niba ari hoya, Imana ishaka ngo uvuge ngo hoya. Yewe mukobwa, wowe Imana yavuganye nawe yuko izaguha urugo rwiza, ikagukorera ubukwe, ikakubakira. Waratse gusenga, wavuye mu murongo, wariyirizaga. Kwiyiriza warabiretse, wari umuririmbyi, korari wayihagurutsemo. Abasore barimo baragukanda amaberi nk'abari gukanda amavoka. Ese uri gutsindisha iki Satani? Uri kumutsindisha ubwo busambanyi urimo. Warangiza ukavuga ngo Imana yarakubeshye, ngo yakwemereye umugabo ntabwo iri kumuguha. Ese iramuguhera he? Iramuguhera muri ubwo busambanyi urimo, iramuguhera muri ubwo bubaruraramo, iramuguhera muri ubwo buhehesi. Wayobotse inzira y'abapfumu, wari umukobwa mwiza, warambaraga ukaberwa, usigaye wambara ubusa. Mwene data nshuti y'umusaraba, ubuze ijambo. Shitani yakwambuye ijambo, Shitani yakwambuye ijambo. Uri gutsindisha iki Satani? Ikibuga uhagazemo uri kurwanisha iyihe ntwaro? K'imyambi bene data yamaze kubashirana. Nimusubire ku rufatiro, nimuze dusubire ku muhanjuzi, nimuze dusubire ku kagezi, nimuze dusubire gusenga, nimuze twongere duce bugufi. Bene data nshuti z'umusaraba, ikinezeza Uwiteka, ubwo butumwa njya nkunda kubutambutsa ahantu henshi. Ikinezeza Uwiteka ntabwo ari uko yarimbura abantu be, ahubwo icyamunezeza kikamuhesha icyubahiro nuko abantu bahinduka bagaca bugufi. Haleluya. Nimwemera mukumvira muzarya ku byiza byo mu gihugu, ariko rata nimwanga mukagoma ngo inkota y'Uwiteka izabarya. Nimugaruka Yesu azabagarura. Haleluya. Nimukura ibishimwa mu bigawa, Yesu azaduhindura akanwa ke. Imana iraje ntabwo izaceceka, iraje ku mukobwa ntabwo icecetse, iraje ku musore ntabwo icecetse, iraje ku mubyeyi no ku mugabo ntabwo icecetse. Imana igeze mu bana bato ntabwo icecetse. Umuririmbyi yuzura umwuka wera araririmba ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ngo uwo ntabwo azagira ubwoba, ngo ahubwo azafashwa no gusenga. Mwene
mwene data nshuti y'umusaraba utewe ubwoba n'iki? Utakurusha gusenga ntakaguhabure ngo uhabuke, utakurusha gusenga ntakagutera ubwoba. Umurozi arakurasha urahabutse, umunyamagambo agukubise bombe urahabutse, ibyizerwa ubivuyemo, gusenga urabiretse, urambitse intwaro hasi. Haleluya haleluya. ngo abarambitse intwaro hasi ni muzegure, ngo kubera ko urugamba rugeze mu mahina. Nata urugamba rugeze mu mahina. Yesu aravuze ngo abari barambitse intwaro hasi ni muzegure, kubera ko urugamba rwari rugeze mu mahina. Rata ndashoje ariko hari message ndashaka kubagezaho mwese bene data nshuti z'umusaraba, bakunzi b'Imana Irahari TV. Hari message nshaka kubagezaho bene data nshuti z'umusaraba. Nimwitegereze muri ibi biganza byanjye, murimo murabona iki? Murimo murabona icupa ry'amazi. Nimwumve ubutumwa Uwiteka mbwiye ngo mbagezeho. Imana irambwiye ngo iki ni igihe inyota igiye kuba nyinshi mu bantu. Nagiye kubona mbona abantu bafite amajerekane bagiye kuvoma, yajya gutega kuri robine amazi agakama, yajya gutega kuri robine amazi agakama. Najyaga njya kwiribana niwe mfite inyota nyinshi cyane, nabangiye kunywa agakama ubwo nuko nka yabura nkiheba, none ni Yesu Moza wenyine ntarindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. Haleluya. Bene data nshuti z'umusaraba, nagiye kubona mbona abantu benshi cyane bishwe n'inyota baguye umwuma, mbona abantu benshi cyane baguye isari. Kandi ijambo riravuga ngo nitutagwa isari tuzasarura. Bene data nshuti z'umusaraba, Mana yambwiye ngo iki ni igihe mukiranutsi w'Imana akwiye gusenga. Mana yambwiye ngo wasengaga rimwe asenge kabiri, Mana yambwiye ngo wasengaga kabiri nasenge gatatu. Mana yambwiye ngo abari baravuye mu byizerwa bavuye ku rufatiro mukajya gushayisha. Mana irambwiye ngo nimbabwire ngo nimugarukiraho. We wa mukobwa we wavuye mu byizerwa, korari wayivuyemo, Mana irambwiye ngo ese uri kurwanisha iyihe ntwaro? Ese uri gutsindisha iki Satani? Mana irambwiye ngo subira ku kagezi, Mana irambwiye ngo subira mu bahanjuzi, Mana irambwiye ngo sohoka muri batanu b'abapfapfa, ujya muri batanu b'abanyabwenge. Mwene data nshuti y'umusaraba, Imana irambwiye ngo nimuvome, Imana irambwiye ngo nimushake ubwihisho, Imana irambwiye ngo nimwishakire amazi azabatunga mu minsi igiye kuza ikomeye. Iyi ni iminsi igoye kandi iruhije abagenzi, ngo abazi Imana yabo bazakomera, ngo nibamara gukomera ngo bakora iby'ubutwari. Iki ni igihe mwene data wowe wamenye Imana yawe igomba kugukoresha iby'ubutwari, nukomerere mu mwami. Rata mwene data nshuti y'umusaraba, we wanze kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, umva uko Uwiteka avuganye nawe. Uwiteka aravuze ngo aje kugukiza ibyago n'amakuba. Umva rata we wanze kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, umva we musore warindiriye ukanga kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, umva rata uko Imana ivuganye nawe. Ivuganye nawe yuko ije kukubahisha, ivuganye nawe yuko ije kuguha ijambo. Umva wowe mubyeyi
watotejwe ukihangana, wanze gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, wemera gutumbira umusaraba, wemera kujya ku kagezi, wemera gucira Imana bugufi, urugo rwawe rwari rusenyutse, wari wahukanye n'ukuri. Hari abantu mbonye bari bazinze, ariko Imana umva ko ivuganye namwe. Imana iravuze ngo ije kubaka izo ngo, Imana iravuze ngo nimwakire imbaraga zo gukomera. Mbonye Imana yongeye kuzuza abantu Mwuka Wera, nimwakire Mwuka Wera bene data nshuti z'umusaraba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbonye Imana ikiza abantu uburwayi, mbonye Imana isubiza abantu ku rufatiro, mbonye Imana yongera kubyutsa abantu. Haleluya. Ngabarambitse intwaro hasi we nimuzegure, kuko urugamba rugeze mu mahina we nimuzegure. Abarambitse intwaro hasi we nimuzegure, kuko urugamba rugeze mu mahina we nimuzegure. Mbonye Imana yongera gutanga ububyutse mu bantu. Hari abantu bari baravuye ku rufatiro, hari abantu bari barabuze ibyiringiro, ariko Imana irambwiye ngo nimbabwire ngo yongeye kubasubiza ku rufatiro. Imana irambwiye ngo itanze agakiza, niko Imana ivuganye nanjye. Imana irambwiye ngo ihembuye abantu, Imana irambwiye ngo ije kuzura imitima ya benshi, niko Imana ivuganye nanjye. Yewe mukobwa mwene data nshuti y'umusaraba, wowe unkurikiye, waba uri mu bihugu by'amahanga, waba uri mu Rwanda, Uwiteka yavuganye nawe yuko azakubakira urugo rwiza. Uwiteka warasenze urazenguruka uhamagara Imana ngo ikubakire. Ubukwe bwawe bupfuye inshuro 3. Hari umukobwa mbonye uri mu bihugu byo hanze unkurikiye, upfushije ubukwe inshuro 3, ariko umva ukuntu Imana imbwiye ngo nkubwire. Imana irambwiye ngo ije kukubakira, Imana irambwiye ngo nusenge cyane nube maso, Imana ije kukugirira neza. Mwene data nshuti z'umusaraba, Imana irambwiye ngo abari maso uyu mwaka ije kubagirira neza. Aba yemereye kubakira ingo, abari maso ije kububakira ingo, aba yemereye guha amazu. Imana ivuganye nanjye ngo abari maso ije gusohoza amasezerano yo gutanga amazu, aba yemereye guha urubyaro. Mwari mumaze igihe ku musozi wo kutabyara, ariko nimwumva uko Uwiteka avuganye namwe. Uwiteka aravuze ngo nimube maso, mwongere ibihe byo gusenga. Aje gutanga guheka, aje gutanga abana, niko Imana ivuze. Hari abantu mbona batwite bazingiye ku mada, Imana ivuze ngo iki? Ngo nimwongere ibihe byo gusenga, Imana ize kubaha kubyara amahoro, mukikire muheke. Niko Imana ivuganye nanjye mwene data nshuti y'umusaraba wowe unkurikiye. Iki ni igihe umukiranutsi w'Imana akwiye gusenga. Iki ni igihe umukiranutsi w'Imana akwiye kuba maso. Wowe wari ucitse intege, wewe wari waravuye mu murongo, wewe wari wararambitse intwaro hasi, wewe wari warabaye ntibindeba, wowe shitani yaramaze kwambura ijambo. Mwene data nshuti y'umusaraba, nupfukame ku mavi yawe dusenga Imana. Yobu yanditse ngo iki? Yaravuze ngo haracyariho ibyiringiro, ngo yuko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Shitani gutemye yaragukoko yagukuraho amababi, ariko kubwo gucira Imana bugufi haracyariho ibyiringiro ko yakongera ikakurashishiriza umucyo wayo. Haracyariho ibyiringiro ko hari umucyo w'Uwiteka wakongera kukurasira. Mwene data nshuti y'umusaraba, nupfukame dusenge. Aho uri hose mwene data nshuti y'umusaraba, wowe unkurikiye, ndakubwiye ngo nuce bugufi dusenga Imana. Haracyariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Imana nishimwe, Imana niturengere. We wari utakaje ibyiringiro, we wari waravuye mu byizerwa, Imana iravuze ngo nuce bugufi. Yiteguye kongera kukugarukaho, yiteguye kongera gukorana nawe iby'ubutwari. Imana nishimwe, Imana niturengere, Imana nitugirire neza. Murakoze bene data, ubutumwa nari mfite nubwo ndashoje ngiye gusenga. Mana si rimwe kandi si kabiri nabonye ineza yawe. Mana si rimwe kandi si kabiri nabonye ineza yawe. Ahara amarira wahinduye umunezero. Ahara marira wahinduye umunezero. Mwene data nshuti y'umusaraba, tugiye gusenga. Ese wowe nta hantu Imana yagukuye? Cya gihe ntabwo wari usebye?
ntago bari bagusohoye mu nzu, ntago Imana yahabaye ikakwishyurira ntibakujugunye hanze. Mwene data nshuti y'umusaraba, ntago waretse gusenga ukajya gusambana, Imana ikakurinda kurwara sida. Ubwo Imana ntiyakurengeye, ntabwo wakongera ukagaruka ku rufatiro. Mwene data nshuti y'umusaraba, ahari amarira Imana ntiyahinduye umunezero. Ntago watwise bakubwira ko utazigera uheka, ubu ntago uhetse, ubu ntago washima Imana, ubu ntago wasubira ku rufatiro. Ni iki Imana itakoze? Ndashoje bene data nshuti z'umusaraba. Uri Imana nziza, uri Imana yo kubahwa, uri Imana yo gupfukamirwa, uri ibyiringiro bidakoze isoni, uri Imana yacu bwite, uri Uwiteka niryo zina ryawe, uri igiti cy'inganzamarumbo, ubereye mwiza abagutegereje, abagushakana umwete bazakubona, icyubahiro cyawe ntuzagihunde, kandi ishimwe ryawe ntabwo uzariho ibishushanyo. Umugaragu wawe maze kugabura ibyo wampaye kugaburira ubwoko bwawe, maze gutambutsa ubutumwa bwiza. Mana, iri jambo ryabayeho njyewe ntarabaho, ariko ndasenze kugira ngo buri wese umaze kumvira ijambo, nyemerera uwari ubuze ibyiringiro yongera asubiremo ibyiringiro, uwari waragamburuye akava ku rufatiro yongera akimara kumvira ijambo asubire ku rufatiro. Jambo ryawe rirambwira ngo nitugamburura mu makuba gukomera kuzaba kubaye impfabusa. Hari benshi bagamburuye, hari aho wageze mwene data nshuti y'umusaraba uragamburura, ariko ndasenze kugira ngo amaboko y'Uwiteka yongera kugereho. Imana idaca urwa kibera, Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Rengera intore zawe aya masaha mu izina rya Yesu, utanga agakiza mu bantu bawe. Kiza abarwayi kuko uri umunyembaraga, kiza indwara z'ibyorezo kuko uri Uwiteka. Bakobwa wahaye amasezerano yo kubakira, bikorere kwiyubahisha. Babyeyi wabwiye kuzabaha guheka, nubahe guheka kuko uri umurengezi. Data wa twese mwiza, abari mu bitaro nubakiza uburwayi, gera mu magereza Kristo. Hari abari kurengana ubarenganure, abakoze ibyaha ubahe kwihana kandi ubahe guhindukira. Yewe Yesu Kristo mwami w'abami, nsengeye abari hanze no mu mahanga, abaho rimukura rigira aho rimugeza. Urakoze Mana ko witeguye guhembura ubwoko bwawe, urakoze ko hari abuzuye, urakoze ko hari abongeye gukangura, urakoze ko hari abongeye kududubiriza amamara kuko uri Uwiteka. Mbonye ukiza abantu uburwayi, mbonye wubaka ingo zasenyutse, mbonye utanga mariage mu bakobwa, mbonye utanga mariage mu bafiyemeri, mbonye ukiza abantu ibisazi, mbonye ukiza abantu ibibyimba byo mu nda, mbonye ukiza abantu za kanseri, mbonye ukora abantu ku maso cyane, mbonye usuka ububyutse mu bantu bawe, mbonye usuka mwuka wera mu bantu bawe. Imana ishimwe, mbonye wongeye gutanga imbaraga. Ene kutaya binifodara, urakoze Mana. Uri ibyiringiro byacu, ntago uzadukoza isoni kandi ntuzadutererana bakwiringiye. Senza nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana iguha umugisha. Ndawakiriye. Nawe wari udukurikiye, Imana iguha umugisha. Umukozi w'Imana aba yakoresheje imbaraga nyinshi, aba yatwitangiye akadusengera. Reka musabe kugira ngo atambutse nimero ya telefone kugira ngo wamukenera nanone abe yamubona mu buryo bworoshye. 078 20 38 84 5. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Shalom.